reka nguhe ikaze rero we mukunzi wa RN Citizen TV, nshimira wewe wamaze gukurikira kabisa ibiganiro byacu ndetse nawe wamaze gukora subscribe kuri RN Citizen TV. Ikintu kiriho rero kabisa, ikipe ya Kiyovu Sport izakina ku munsi w'ejo ya ku munsi wa gatandatu ku isaha saa kumi n'ebyiri izakina ikipe ya Rayon Sport kabisa, niho bizakina rero muri Kigali Press Stadium. Iyi kipe rero kabisa ya Kiyovu Sport ikaba yari yabonye rwose umuntu ugiye kwifasha Juvenal. Juvenal kabisa yaragiye rwose kwifasha, ariko abayobozi bo muri Kiyovu Sport baza kubyanga, baza kabisa rwose kubyanga, bamufata amaboko navuga ko arimo kumufata mu ngoto cyangwa kumufata mu mashingo, aravuga ati ntabwo tugushaka, nta bufasha bwawe dukeneye. Kuri Juvenal nawe akaba yamanitse amaboko rwose akavuze ati ibyifuzo byanyu ndabyemeye, niba mutanshaka nta kibazo. Juvenal rero kuri ubu ngubu kabisa nk'uko mubizi ko ari umuyobozi wa ADAX, akaba rero rwose ubwo yavuze ati aho kugira ngo nzakubitwe kandi ndi gufasha ikipe aho ngaho naba mbiretse. Juvenal banza wumva ukuntu hano yari arimo abisobanura. Uravuga ko na Juvenal yirutse ibyo yari yavuze ngo ururimi rwarwanyereye. Ariko se umuntu reka twumve ko biravugwa ko yirutse. Perezida mwaramutse. Mwaramutse neza. Mwaramukanye amahoro, akavura akabagezeho. Avura kuko atoroshera. Avura ni kenshi cyane. Ni kenshi kabisa. None se ko bivugwa ko ibyo watangaje ngo ururimi rwarwanyereye waje kwisubiraho nibyo cyangwa uracyabikomeyeho ejo hazaba akana? Oya, impamvu ntabwo navuga ngo ni ukwisubiraho cyangwa mu rurimi rwarwanyereye ayo materime yanyu mukoresha abibyageraga agatuma umuntu ku rurimi runyerera. Se ku rurimi runyerera ariko nyagasa neza renzi nagutema umutego perezida nagutema umutego natangaje nta kibazo cyari kirimo, byari ubufasha bw'umuntu utari wishimiye ikipe ku mwanya yari iriho nk'umufana wa Kiyovu. Yego, ariko nyuma yaho ngira ngo zabayemo propagande nyinshi, habamo abamo amagambo menshi ku maradiyo menshi atandukanye, ndi kwifotoza nta bufasha bw'idukeneye, mbona ko hakirimo ikibazo gikomeye mu mibanire yawe n'abayovu. Mu mibanire yanjye n'abayovu, imibanire n'abayovu iyo abantu baza bakavuga ngo ya ngo ari gutwika ngo ari kwifotoza nkeka ko ni ibintu byambabaje, ni ibintu bya banyeretse ko harimo ikibazo. Kiyovu niyo kwifotoreza aho kwihagaze ubura, nanjye nkibaza niba koko wakwifuza kwifotoreza ku ikipe ya nyuma ku mwanya wa 16. Iyo foto yaba iryoshye, yaba isa neza, yaba isa neza kubera ayo magambo atandukanye akomeye ameze gutyo ataranshimishije. Urya iyo umuntu akubwiye ati nta bufasha bwawe nkeneye nawe utanga amahoro utazagera wa mugani ngo hari n'ikindi wa ugamije, ni ukuvuga ngo ni wa mugani ngo y'amazi akubwiye ko adashaka kuyakaraba urayabwira uti urwariye cyangwa gikomeye nikubye nabyo uzansigayo rwose ndumva ntambyiro mfite. Ariko muri Juvenal umufana usanzwe urimo wumva ibyo bintu ubu nonaha n'ubundi wari wavuze ko ubikora nk'umufana, sinzi impamvu
ko utiyamamaje kuta sinibaza ko wari uri mu nzira zo kuyobora Kiyovu kuko nta amatora hari ntaki kuki byaguciye intege ibyo wari ugiye gufasha Kiyovu ejo nkuko wabivugaga wazakenera kuyifasha bitagishoboka nabyo byashoboka urumva twebwe turukunda dukunda Kiyovu ntacu tuyikeneyeho twebwe nkeka ko turi no muri Kiyovu nubwo nyirango twatanze n'igihe gihagije cyo kureba ibyo bavuga ko twaba hari inyungu twari duteze muri Kiyovu wawa nabo nibagende bazisogongereho barebe izo nyungu ariko ibyo byose tutabyinjiyemo twebwe tubabajwe n'umwanya iriho n'uburyo kubona wajya kureba urutonde ukabona turi ku mwanya wa 16 ni nacyo cyaduteye amarangamutima yo kuvuga uti rero aho bigeze wa mugani tutazageraho dushaka no kujya no kuvuga tuti umutima urimo urankomanga hari icyo najya gufasha ukajya ukirota uruva aho kugira ngo ufashishe miliyoni imwe uri gufashisha miliyoni icumi kandi imwe yari kuba hari ikintu uri bukore bitagutwaye muri risike ndende ni icumi wazibona ntizigire icyo zikora ahubwo nabyo birashoboka ariko ubonye ibyakurikiye mesaje natanze zanyeretse ko harimo ikindi kibazo gikomeye kinakomeye cyane sinakomeye cyane binyibutsa umunsi njya mu matora bakavuga banako njya ku nteko rusange ndavuga ko se ibi bintu rero hari ibintu umuntu yita ko byoroshye ariko ugasanga ibintu birakomeza hari ibintu umuntu yanga no kureba ariko nyamara bigomba kurebwa rero muvandi iyo umuntu avuze ati nta bufasha bwawe dukeneye ako nizere ko utavuga imvugo za babibi b'abafana basanzwe n'abandi nka we batekereza batyo ngo zituma udafasha ikipe Juvenal ariko urebye wenda radiyo yanyu irumvwa cyane nkeka ko n'abantu baduteze amatwi ni benshi rwose hari izindi radiyo babivugiye ko nta bufasha bwanjye bakeneye nkeka ko atari riri wavuze Mwiravuze kuri sambo Mutaramu wakakunzi breze Breze niba bitangaje Niba harimo n'abayobozi bagiye bakavuga ko nta bufasha bwanjye bakeneye ari abayobozi Bikanyura ku bitangazamakuru kimwe bibiri bitatu Wowe waba udafite ikibazo Aho birumvikana Perezida uranyumva Mwagwisi? Uranyumva? Nakubaze ndakibaza. Reka nkubaze mubare. Hari bamwe mu bayobozi ba Kiyovu Sport twaganiriye nyuma ya utangaje ko witeguye gufasha Kiyovu. Baragira bati ese ko code cyangwa akanyenyeri ka Kiyovu ukazi kandi buretse nagize kubaza ntabwo uri umuvugizi wa Kiyovu reje reka nange perezida arahari hariya reka mbaze perezida noneho asubize umwunganire ugira ikibazo nyine reka buretse gato reka mureke ubanze umubaze ngo mubaze basi none nurangiza kubaza undeke mbaze kuko ntumbariza ni ibintu bibiri none se uri interview na kubera iki waretse ngamubaza namara kumubaza ukumva ko ikibazo mubajije ariko wumvise ikibazo mubajije ikibazo ni iki mubwiye ko nahuye n'abayobozi ba Kiyovu Sport bamwe mu bayobozi ba Kiyovu Sport barambaza bati uzatubarize Juvenal niwongera kugira amahirwe yo kumuvugisha ko akanyenyeri ka Kiyovu Sport akazi code akoda yizi ko nta kanyenyeri ke yatanze ngo tubone ese ubundi ubwo bufasha ashaka gucisha mu kintu kitari akanyenyeri niba ari uko gutegura ubundi nabanza tubwire ubufasha yendaga guha Kiyovu n'ubuhe n'ubw'amafaranga n'ubwo gutegura kuko baravuga ati akanyenyeri akazi umuntu ushaka kugufasha Kiyovu Sport ifite ikibazo cy'ubushobozi yakanda akanyenyeri niba ari n'inama ikaza yongikanya kuri ako kanyenyeri yatanze reka tubimubaze aragira ati ngo hari abayobozi ba Kiyovu bibaza ngo impamvu ngo ubwo bufasha utabunyuza ku kanyenyeri cyangwa kuri code akabaza ati ubwo bufasha ni ubuhe ubundi washaka gutanga Bon,
urakoze cyane ngira ngo ubupasa nashakaga gutanga ntabwo ari ubupasa bwo kuvuga ngo nashakaga gutanga mu buryo bufifitse kuko natangiye nkangurira aho umufana wese ufite icyo agomba gukora ko yagikora uyu munsi cyane mvuga ko abakinnyi ntemera ko ari abaswa nk'uko bavuga uko abahungu bose baratsindwa uko babonye cyane ko abenshi twarakoranye abenshi nari naraba ari njye wabara wari warabarokirise wanasabye ko hari abahagarurwa batari mu ikipe kandi nabonye rero mvuga ngo njyewe ikintu mbona babura barabura motivasiyo ntabwo njyewe ndetse nkongera nkanashimishwa n'uko hari icyari cyahindutse mu guhindura umwe muri staff navuga ngo rero hari hakenewe indi mesaje hari hakenewe indi mesaje indi filozofi muri vestiyeri kugira ngo hagire igisa n'icyahinduka mu mitwe yabo njyewe rero ubufasha bwanjye bwa mbere nzi gutegura Rayon Sports icyo bivuga barabizi amafaranga nabategeraga nashakaga kuza nkabaha prime mbere icyo ni kimwe nashakaga no kuza nkavuga ni njyewe rwose niba muri butinde imikino itatu ndabaha umushahara ibyo nibyo nashakaga gukora Juvenal waretse kwirirwa wimarira amabuye koko umukinnyi wamuhaye ukangura abisinzirije umukinnyi wamuhaye n'intumwa zabo ibyo muvuga wagira ngo umwe abakina nk'uko twabonaga kera ba Lionel Messi batima nicyo ndi kukubwira mwabonaga abakinnyi igihe twabaga turi buhure na Rayon Sports twabaga twabahaye motivasiyo ikomeye twabaga twabagiriye wakwirengagiza motivasiyo ubwo wakwirengagiza ibibaye kuri Rayon kumara amabuye yiherutse none se reka nkubaze uretse motivasiyo bari abasaza bahaye abakinnyi bari hari abakinnyi bari bashasha bongeyemo nta n'imishahara babahaye none se muri ya mikino ibiri twabonaga bakumbagara hariya kuri hejuru nabyo byihure Juvenal icyo nakubwiraga uri kunyumva nanjye motivasiyo wayihaye abakinnyi ni abakinnyi dusanzwe tumenyereye ukanabategera kuko twebwe kera twarabategeraga turaga tugiye guhura n'umukeba wacu mukuru njyewe mumpereze ku isahani nanjye unkore mu mufuka wakanze akanyenyeri kanga kugendeka ibyo rero ni ibyo Juvenal ntukomeze kumva uno mu negativiste dusobanurire ubwiye ngo ntihagire uwikora ku mufuka azanye ibi uri kumena amabanga yawe y'uko utegura ariko nyine kuko batabishaka ntabwo wajya guha abantu batabishaka wowe wimena amabanga wimarira amabuye bwawe bashaka nta kintu cyawe bashaka harimo ibindi bintu utekereza ukavuga ati ndabona bishobora kuba byararenze n'urwego rwa siporo wakeka ko harimo n'ibindi wa mugande Juvenal baravuga ngo nyirabugenge n'ubugenge bwayo igira ngo iyo mvugo yakwinjira cyane mu mupira uri kunyumva guteguraho ni ijambo rigari ibyo rikara ariko kukubaza rwose ntakumarira amabuye umuntu wese ibyo yavuze ntabwo nabyumvise wowe ndimo ndakumva nakubwiye ni gutegura ni ijambo rigari ntiwajya muri detaye ngo ndakora iki kugira ngo nsinde iyi kipe ntabwo wamenya ngo Florentino Perez abigenza ate kugira ngo Real Madrid wenda usibye umwaka ijyemo za Ballon d'Or na za Champions League bihoraho ari byinshi utamenye byo nicyo bita gutegura ngira ngo unabikojeje puru kubaza gusa tu ngira ngo ni kamere ye ariko icyo jye navugaga ni kimwe abantu uko baguhaye gasopo ukabyemera kandi ni komite ufite uburyo bwo kuba wari buze kuba wahagoboka kandi wavuze ko ntabwo ufana abayobozi ba Kiyovu ufana Kiyovu bimeze nk'urugero rw'umuntu waruhamye ukaba urimo ikiganza ngo umuzamura akabyanga Kiyovu iri habi turabibona nk'umuntu uyikunda ufite ubwo bushobozi wemeza ugakuta ku gatuza uti jyewe nayifasha n'imikino itatu ikayitsinda n'iki ntimanuke uzakomeza urebere mpaka igiye niba ariho binagana ngo kubera ko abayobozi mudahuza
ngira ngo mu mvugo z'abayobozi bikomanze ku gatuza bavuga ko badakeneye ubufasha bwanjye. Ndetse n'amaudio amwe ndayafite baravuga ati ahubwo birababaje umuyobozi w'iyindi kipe upotinga ikipe itarije. Urumva rero iyo bivuzwe n'umuyobozi hanyuma nawe ugashaka kubiwaba mbese ni nka kwa kundi umuntu akuvuga ati umuntu urushye nyina yumve nawe uri guca kurukure unsubiza wowe mbwira uti nayireka nzayireka igende mu gihe ubuyobozi budashaka ko kandi aribyo arimo kubwira. Reka rero reka mbisubiremo ibyo uvuze ubuyobozi ntabwo bwifuje ubufasha bwacu. Iyo mutifuza ubufasha bwacu rero se ni wowe mu byubahiro byawe cyangwa muri bene kirubahirizwa kibitegeko tuzababara nyine tuyireke imanuke. Karenzi waranabaza ati ni Juvenal gusa ku giti cyo aruje kwishyikira cyangwa ari kumwe n'abandi nko twabonye abasaza ba Reyo? Oya njyewe byari ku bushake bwanjye ko kumva twashyigikira ikipe ko tutishimiye umwanya uriho amagambo menshi ya Karenzi n'abandi ngo tuyireke imanuke ukaba yatsindwa bagakubitaho amafoto yacu ahubwo nimwe mwatangiye mutwagresa bitari ngombwa mugakubitaho amafoto yacu mukagera gute tukavuga tuse wamugane izi mvugo zabaye ngo tuyireke imanuke. Niba hari icyo twafasha navuga muri izi match eshatu njyewe nshobora kwemera nkatanga prime nshobora kwemera nkabategera kandi babikora kuko ntabwo byari ubwa mbere. Ariko rero niba ubuyobozi buje bukavuga buti nyaboneka ntabwo twakwiyambaje ntidushaka ubufasha bwawe ubwo urumva hano hari byinshi byo gufasha murakoze cyane.